uyu munsi naje kukubwira ngo wibe imbata y'amateka yawe yahise. Uyu munsi nje kukubwira ngo wibe imbata y'amateka yawe yahashize. Uko byagenda kose umuntu wese agera hashize agira uyu munsi ndetse agira naho yifuza kuzagera. Ahubwo icyo tuba twibaza nuko kuki abantu ibitekerezo byacu biguma ahashize. Wumva koko nundi rutambwe utarubasha, ariko nubwira ubwonko bwawe yuko nindi ntambwe imwe uyishobora, yamagura azakwemera gutambuka bizemera. Ibyo ugaburira ubwonko bwawe nibyo biba. Ushobora guhindura mu buzima bwawe, biragusaba kwemera ukayiha akazi n'akarebo kugira ngo izi gutwaze ya mateka. Wibaho mu mateka hahandi ushobora kumva. Reka nkubwire ngo uko byamera kose utegereze Imana. Turabasuhuje bakunzi ba Give Hope TV, tubifurije amahoro y'Imana no kumera neza. Nimimi nk'ibisanzwe nako muzakongereho, tubifurije kumera neza. Ushobora kuba wenda uyu munsi uri mu bihe bitakumereye neza, ushobora kumva neza nta ejo hazaza cyangwa se mu gitondo hatari buze kugera bitewe n'uko wowe uri kubibona, ariko uko byagenda kose hari ubundi butabazi, hari ugucya. Uko byagenda kose reka nkubwire ngo uko byamera kose utegereze Imana. Ushobora kwibaza ngo uyu munsi noneho Mimi aje kutubwira iki, aje ngo tuganire ku bicyo byamera kose, buriya wasanga ari za gahunda ze. Oya, uyu munsi nahinduye. Uyu munsi naje kukubwira ngo wibe imbata y'amateka yawe yahise. Uyu munsi nje kukubwira ngo wibe imbata y'amateka yawe yahashize. Uko byagenda kose umuntu wese agera hashize, agira uyu munsi ndetse agira naho yifuza kuzagera. Ahubwo icyo tuba twibaza nuko kuki abantu ibitekerezo byacu biguma ahashize. Ugasanga niba naravutse mu muryango wenda ukennye se, cyangwa nkaba naravutse mu buryo butateganijwe nkuko kenshi dukunda kubivuga, icyo twibaza ni iki ngiki: kuki numva ya mateka yanjye agomba kuntwaza ubuzima kandi nta hantu buri buze kungeza? Ushobora kwibaza ibi ngibi ukumva yuko ndabitari buze kugira ubusobanuro, ariko hari icyo turi bwibaze kano kanya. Ni marira cyo ushobora kurira agahindura amateka yawe. Ni ubuhe busobanuro ushobora guhereza abantu, inshuti n'abavandimwe, cyangwa se kugira ngo witandukanye n'iwanyu? Iyo ugiye kwisobanura uko byagenda kose ukisobanurira abantu, oya ntabwo jyewe nkiri Mimi, ntabwo nkiri Mimi wa kera, ntabwo nkiri Mimi wahahise, nibyo. Kuko bose bazabifata uko bazabishaka, bose bazabifata uko bazabyumva. Ahubwo igikuru ni wowe ubwawe. Nyankunda kubwira abantu ngo igikuru ni wowe ubwawe. Nyankunda kuvuga ngo n'Imana nayo ubwayo utayemereye ngo ize mu buzima bwawe. Nta kintu na kimwe ishobora guhindura mu buzima bwawe, biragusaba kwemera ukayiha akazi n'akarebo kugira ngo izi gutwaze ya mateka. Wibaho mu mateka hahandi ushobora kumva. Ubusengewe kwa kanaka nabishobora, ubusengewe wavutse mu muryango umeze gutya nabishobora, nta makuru ufite, wabishobora kuva hasi kugera hejuru. Ahubwo ikibura ni wowe ubwawe kugira ngo uvuge uti ese noneho niba ntekereza gukora proje runaka, bura nayibashwa byagenda kose, ubuse ngewe kwa kanaka nabishobora kuba nabigeraho? Nta kintu kimwe utashobora. Ahubwo hari akantu nakunze kavuga ngo ibyo ugaburira ubwonko bwawe nibyo biba. Ibyo ugaburira ubwonko bwawe nibyo biba, bivuze ngo ibyo twese duhora twibwira, ibyo intekerezo zawe nizo ziza kugaruka mu bikorwa byawe bya buri munsi. Ibyo ukora buri munsi burya kenshi bitwereka ibyo uba watekereje, n'ibyo uvuga bitwereka mindset yawe uko ibimeze. Bivuze ngo niwiga gutekereza neza, niwiga gukora cyangwa se kubwira ubwonko ugakora, niyo ndabyita therapy, ndabyita sinzi ikintu ndi bubyite, ariko niwiga kubwira ubwonko bwawe ko hari icyo washobora n'ubundi wagishobora. Kandi nubwira ubwonko bwawe ko utari bubishobore, nta nubwo bishoboka. Nigeze gutanga urugero ndi mu kiganiro ndavuga nti
umuntu akubwiye ngo kuva hano kugera Rwamagana n'amaguru ese birashoboka tuvuge ni urugero rw'abantu nka batatu umwe azakubwira ko bidashoboka hanyuma undi wa kabiri azakubwira ati se ko bigoye birashoboka ariko biragoye hazaza undi wa gatatu uzakubwira yuko bishoboka azakubwira ati giye mu masaha atanu naba ngeze Rwamagana wige kubwira ubwonko bwawe bizima wige kubwira ubwonko bwawe ibiri buze kubufasha kuko hari ibyo budukoresha tutagizemo uruhare none bivuze ngo nuvuga ibibi nabyo bishobora kuza ubwo nkushaka kuzabibika bukaza kubikoresha no gutabigizemo uruhare wige rero kuvuga ibintu bizima wige kubwira ubwonko bushoboye ntago uyu munsi rero ntago ndavuga ku bakobwa gusa uwo ari we wese arashoboye umukobwa we be nundi muntu utangaje niko njye nkunda kubivuga kubera yuko ni Imana yatugira icyizere itugira kuba twaba ba mama b'abantu cyangwa se twaba multitasker b'abantu bashobora gukora ibintu mu bihe bitandukanye ugasanga niba uyu munsi wenda mpetse umwana aka kanya nshobora kuba najya no gukoropa nateka ariko umugabo uko byagenda kose no kumusigira umwana wenyine ushobora gusanga nta kindi kintu yigeze akora bivuze ngo b'umumaro tekereza ibikwire cyangwa utekereza ibintu bizima uko byagenda kose nta kintu na kimwe udashobora kuba washobora uko byamera kose nje kukubwira rero ngo utwaze ubwire ubwonko bwawe ko n'indi ntambwe wayishobora nshaka kukubwira ibi wenda uri mu majune uri mu bihe wumva bitakoroheye wumva koko n'undi rutambwe utarubasha ariko nubwire ubwonko bwawe yuko n'indi ntambwe imwe uyishobora yamagura azakwemera gutambuka bizemera uzatera urutambwe ujye mbere bikunde iki rero bivuze ngo uwo waba uri we wese nta hantu na hamwe utagera hari umukirenge nkunda yitwa Jack Ma ajya avuga ngo kuba waravutse uri umukene ukazapfa uri umukene gupfa uri umukene ni kosa ryawe si we wenyine n'abandi bahanga barabivuga kuba waravutse uri umukene ni kosa ry'ababyeyi bawe ariko wowe kuba wapfa uri umukene kandi birashoboka hari ingero nyinshi tugenda tubona z'abantu bari bazi ko byanze akagerageza rimwe kabiri inshuro na 50 bagerageza byanga ariko ku nshuro irenze imwe kuza bakoze bikemera nawe rero byakwemera ndagira nkubwire ngo wige kwibwira amagambo meza wige kwiyaturiraho ibyiza wige kumva yuko ese ubundi kuki kanaka bishobora kuki giye ntabishobora ariko noneho banze umenye n'impamvu cyangwa intego yaho njye abantu benshi dukunda gutekereza nibyo no kugira imigambi ukaba ufite plane runaka ushobora uvuga uti nzaho zikora igihe iki n'iki nyine ugahamutekereza gusa tu ugatekereza ariko gutekereza bijyana no gukora tekereza ariko unaze no gushyira no mu bikorwa benshi rero usanga bishwa no gukora batatekereje cyangwa no gutekereza ntukore ugahamaho ngaho bivuze ngo watangira none ukabishobora wabikora bikemera uko byagenda kose nta kintu na kimwe watekereje washyizeho umutima wawe wakibwiye ubwonko hari ikintu nabonye sinzi niba naba muri Aziya niba nibuka neza bakunda gukora ikintu bita meditation barabikora kandi buriya kwakwicara ahantu ha wenyine ugatekereza ukabwira ubwonko bwawe ibintu runaka wumva ushaka kubibwira iyo uri kwiyaturiraho ibintu byiza buriya biraba mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi mu buryo utazi ibyo wiyaturiyeho biraba nakunze umuntu bita Aline Gahongayire iyo wikoreye therapy wowe ubwawe birakora umuntu ushobora kuza kukubwira oh mbega ukuntu uteye mbega ukuntu ureshya mbega ukuntu umeze nawe nyine ukajya noneho hamwe ureba muri bya bintu hakuze buriya nteye nte buriya meze nte ugasanga nyine ni ibyo ngibyo byonyine uhoramo ariko iyo wikoreye therapy wowe ubwawe ukibwira amagambo meza ukibwira se niba wenda kanaka ariko ngira kuki imeze gutya ese ubundi nta niba ameze gutya nta wundi muntu umeze nabi wenda kundusha ntabwo ari byiza wenda kuko nabo tubareba ariko nta umeze nabi kundusha ariko noneho nuko ameze ni icyubahiro cy'imana ibyo nabyo ujye ubyibuka bigutera imbaraga ntibitume ugira complaints nyinshi ku mana kuko uko umeze biri mu bushake bwe ngo naza gusoza ntababwiye yuko
buri igikomere cyakijijwe n'umuntu igikomere cyatewe n'umuntu gikizwa n'umuntu hari ibintu nkunda kuvuga yuko n'Imana ni utayemere nayo ntabwo ikora bivuze ngo igikomere watewe n'umuntu uzakizwa n'umuntu amagambo meza wabwiwe n'umuntu nyuma ejo bundi akaza kugutenguha nubundi kugira ngo uzakire cyagikomere bizasaba wa wundi muntu nanone aza kubwira ya magambo meza nanone bivuze ngo umuntu ni umuti tutitaye nge ntagomba muri babande bashobora kumva ko ingano y'umuntu ingano y'ubuhemu bw'umuntu ishobora kumuhindurira irindi zina reka mwaka ubu umuntu bikamuhindura ikindi kintu cyangwa se igisimba byumva kubera yuko uko byagenda kose umuntu ni umuntu tuzamushakira andi mazina tuvuge ku ngano y'ubuhemu bwe tuvuge kuki ariko buriya umuntu uko yamera kose ntago ngiyewe nita ngo umuntu ameze ate kubera ko nubundi abahemu bo tuzabahorana abahemu muri ubu buzima tuzabahorana kimwe nuko natwe hari abandi badufata nko muri ubwo buryo bivuze ngo twige kubana n'abantu bose amahoro nubwo bigoye ntago natinya kubivuga ariko kubana n'abantu bidufasha kumva yuko ejo ningera ibunaka nshobora kubwira inshuti yanjye ihari ese ko naba ngeze mu majye ntago waza ugahagarana nanjye kubaho ubuzima butihenura ku bantu twige kubaho ubuzima bushobora kumva yuko uko byagenda kose uwihagije nta muntu wihaza niyo mpamvu navuze ngo nicyo gikomere uko byagenda kose igikomere kizakizwa n'abandi bantu nari nabivuze n'ubundi igikomere watewe n'umuntu kizakizwa n'umuntu igikomere cyo kugira inzara kizakizwa n'uko uzabona ibiryo n'ubundi ukarya nyine kimwe n'uko n'igikomere cyo mu rukundo nkunda kubivugaho cyane kuba cyane cyane abantu bagiye baba mu nkundo bagahemukirana nta gitangaza kirimo guhemukirwa ahubwo igitangaza kirimo kuba umuntu yaba honete ubuzima bwe bwose akakubera mwiza kubera ko turi mu isi nabyo bindi expectingaga ku muntu uvuga uti mbonye umukunzi ni uw'ubuzima bwose ni uw'ibihe byose birashoboka yuko ibyo byaba ari ibyiyumviro by'uyu munsi cyangwa by'ayamasa ariko ejo wa muntu agahinduka wa muntu akaba yaba atandukanye na wa wundi wari usanzwe ese undi muntu atandukanye wabigenza gute uzajya gushaka umuntu kandi nawe ni umuntu bivuze ngo uko byagenda kose ahubwo twige no kwihangana niba wenda n'umuntu navuga ngo turi mu rukundo se cyangwa ni fiance ejo mbonye atandukanye n'uwo nibwiraga ko ari we ese ubundi nimureka nkajya gushaka undi nzaba nshatse marayika nta mudugudu w'abamarayika tugira kuri inosi twese turi abantu umuntu yahemuka ahubwo icyo dukwiye ni ukwiga kwakira ibihe bibi muri make bikaza bigasanga dukomeye bikamera nko gukubita ku rutare bikamera nko kumva ko uko byagenda kose uka rero n'ubundi nk'ibisanzwe gusa nabasaba kudushyigikira mugakora subscribe cyangwa sabona abakoresha igifaransa mugasharinga ibiganiro byacu niby'umugisha kuko ni inkunga ibikomeye mu buryo bumwe cyangwa ubundi wowe utazi twebwe biradufasha nakagaruka shalom.